Umunyeshuri wigiye heza atekereza neza agasukura aho ataha bityo n'imbaga yose ikaboneraho. Niyo ntego ya Greening Program, igikorwa cyatangijwe mu mashuri yo mu ntara z'Amajyaruguru n'Iburengerazuba, ubu kikaba cyaragejejwe no mu zindi ntara, kigamije gufasha abanyeshuri kwigira heza bikanatuma bahindura imyumvire. Kenshi wavugaga isuku ugasanga abantu bakeka ko ari ukwambara inkweto, ariko isuku iba mu bidukikije. Niba umunyeshuri ari ahantu hatoshye hameze neza, ku buryo no mu gihe cy'izuba usanga ari nta vumbi, ugasanga hari uburyo bwo gufata amazi, noneho ya mazi barayakoresha gukoropa, ugasanga haracyeye. Uko wicaye ahantu hakeye cyangwa se wigiye ahantu hakeye, ni nako nawe uri bwumve ugomba guca, noneho ni wanyu ni nako uri bugerageze kugira ngo uko ku ishuri hasa neza n'iwanyu hase neza. Mu by'ukuri usanga hariya twagiye dukora iyi greening muri aya mashuri 125 tumaze gukoramo iyi greening project. Rero numva iyi greening schools project ari ikintu n'abandi n'izindi ministeri zagombye gufataho nk'urugero rwiza, noneho tugafatanya, kuko murabona ko ari integrated approach of educating for the future and educating for sustainable development. Kuko nago tureba ibidukikije byonyine, nago tureba ubumenyi bw'umunyeshuri ku bijyanye n'ibidukikije gusa, ahubwo tureba isuku, ubuzima, imibereho, byose biza bikaba ya sustainable development tugamije kandi ishingiye ku rubyiruko. Ikigo cy'amashuri Groupe Scolaire Umubano wa Mbere cyo mu Karere ka Rubavu ni kimwe mu byakorewemo ibi bikorwa. Imbuga z'imbere y'amashuri zateweho umucaca n'indabo, abanyeshuri bakorerwa igisanduku cyo kunagamo imyanda. Kubwa Repubulika twashyizeho kubera imyanda igaragara hirya no hino, abanyeshuri bajugunya, murabona ibipapuro birimo, murabona n'ibindi bintu bishobora kubora. Noneho turabifata dukora Kubwa Repubulika tubishyira aho centre y'ikigo kugira ngo bajye bajugunya mu bipapuro. Hanyuma iyo bimaze kuzura turavidura tukajya kujugunya imyanda iyo hirya hagenewe. Hanacukurwamo ikimoteri. Akamaro k'ikimoteri ni uko abana batemerewe kumena imyanda mu kibuga hagati, ahubwo bagomba kubahiriza amategeko bakayimena, no bituma ikibuga kigaragara neza. Abanyeshuri bahabwa kandagira ukarabe ari nako bigishwa akamaro kabyo. Undi kina akamaro kacyo ni uko uvuye muri wese, iyo uvuye muri wese ubuzanye mikorobe nyinshi cyane, ugahituza ugakaraba intoki. Ibi bikorwa byakozwe ku bufatanye bw'abanyeshuri ba club yo kubungabunga ibidukikije. Mugirwa Rodine, umunyeshuri mu rwongere rw'amashuri Umubano wa Mbere mu Karere ka Rubavu. Uruhare nk'abagenzi banjye turabigisha, tukabereka ukuntu babungabunga ibidukikije, ku buryo nk'ababihagarariye tudashobora kubona umwana ari nko kubyangiza ngo tumureke, tugira ukuntu tumwegera tukamubwira. Club Dukore ikuriwe na mwarimu Ntabanganyimana Joseph avuga ko ibikorwa by'isuku byari byarakozwe muri Groupe Scolaire Umubano wa Mbere aribyo byatumye iki kigo gitoranywa ngo gikorwemo ibikorwa bya greening. Ati bizatuma abana bigisha abo hanze y'ishuri, bityo duhererekanye ubumenyi ku gufata neza ibidukikije no kuba heza. Babonye ko turi mu bigo bya mbere bigira isuku. Isuku turayisanganywe kuko twarayitojwe, noneho natwe dushaka kuyitoza abana bacu kugira ngo nabo aho bazagera iwabo, haba mu miryango yabo, bazagende bayitoza ababyeyi babo ndetse n'abaturanyi. Kaberuka Alphonse we ni umuyobozi ushinzwe imyigire muri Groupe Scolaire Umubano wa Mbere, avuga ko bashyizeho isomo ry'imirimo y'amaboko kugira ngo abana barusheho gucengerwa n'ubumenyi bw'imibereho myiza. Mu rwego rwo kubungabunga kwigisha abana dushinzwe kurera ibijyanye no kubungabunga ibidukikije, nk'uko nababwiraga hari isomo twashyize kuri gahunda y'amasomo yandi yigwa, ni isomo rijyanye n'imirimo y'amaboko. Imirimo y'amaboko rero nta kindi abana bakora, bajya hirya no hino y'ikigo, inyuma ndetse n'imbere y'ikigo, bakareba niba hari isuku ikwiriye, bo bidakwiriye bakabikosora muri iyo mirimo ihoraho. Ibikorwa bya greening kandi ngo ntibizahagarara,
ikigo cyo kubungabunga ibidukikije kizakomeza kubishyiramo imbaraga kugira ngo kwigira heza bibe intego y'amashuri yose mu Rwanda. The greening project nubwo tuvuga ngo dukoze samare yayo twe twumva igomba gukomeza. Ubwo umwaka wa 2011 na 12 twakoze amashuri 32, noneho muri uno mwaka wa 2012-13 twongereyemo amashuri agera kuri 90, ubu yose hamwe tumaze kugera ku mashuri 125. Aho bya bikorwa twari twise ibikorwa pilote mu mashuri yayandi ya mbere 32 turimo tubikora n'ahandi. Rero muri ayo mashuri 90 twongereyemo harimo amashuri 30 mu ntara ya Majyepfo, hakabamo amashuri yo mu Burasirazuba, Kayonza, Rwamagana, Kirehe, naho ibikorwa ni bya bindi bimwe byoroheje cyane, ni ibikorwa bitarenga miliyoni imwe n'igice.